shanga umuntu ine stoka y'ibindi 2015 no mwaka guhire twakwereka amakuru yayitawunikira yabwiye ntabashubuzi no kubaho kwezi kumwe ukuba barugera hagati y'itawuni ya Rusheri tumaduka gonka gumur kureba hanguto ngo grosari aba bantu barye nyuma omizigo bine binte bari kugura bakato mizigo dene nibo bari kwereza abatembeye bone icyo twagera ngo abatembeye bo immediate rizobere ba stopping batureta twe no mukatare baturesere no mukatare abantu bagorosaro mutawuni hati twabakatare tujyaho twashamicyo nkati tukora kurjira abashubuzi no kanseri yo ne babinga ahi bari kubatwara na habiho kurura ko kuzo mukatare oshikamana sokore bakuboine stoche nkechi bakuboine nturankezi zihira bakuboine nyanya nkezi atoshanga ngo chokora chikozere tichiru kuza kuine sirinji bitano no nyanya wasibyo kuyama hega enda kusara sara mu nyanya nondo nyanya ndakatunga uri kwenda ngora uke okra ko kunoza kwa no kutemba ubonda ubuse ngo ndora uke usangiye wateka bitaka siri kandi wine sirinje bitaka umuntu bakurambo cyo bariyomba kubingisa nubwo gorese makamwe bariyomba kubinga bamwe nona kero keyi none benda kusibe turyo mukatare tari musente okubinga abashubuza aba timuruno rwo kubanza bitine imyaka 2 hingwire kanse kagezaho bitabashubuza baremeraho tuzakurema abo bantu tubetira amasoko tuganiyo natawunikira akawarushere tawuni kanso kandi nagira ngo arayange kufuruka nubaza kuratera amateka ku mufurura mugashobwe hurire no kugira ngo tugire one stop shopping center abantu bareke kuguruza ahi bayendera nka gumwe umumyoga yitu n'ingomero mu yitu yo kutebekana sa Rushere ikabeta uni ekurebeka je Rushere ikabeta uni kwa Rushere ikaba buri muntu akaba namanyangu yazaha nashanga yeki gashaka Paulo turi amuriyo